ubwo zari zimeze nk'aho izi ntambara aho zatangira twe tukiri abapetito ni ibintu byo kumuhererezanya tu no mwazanabiganiraho nka genge mukavuga muri Kongo na freshman iyo ari amahoro haranarenze wabazwa ibyo udafite se cyangwa wabazwa ibyo udashoboye vuga swe maze mbatware game bazime mbereke neza The Choice Live. Yeso reka nongere kuguhereza ikaze, reka nongere kukwifuriza ibihe byiza wowe ukurikira ibiganiro byacu by'umwihariko by'imyidagaduro kubera ko twebwe twibera mu myidagaduro. Of course nitwa Freddy Musoni, turamenyeranye kuri uyu murongo wa The Choice Live 2, ndavuga kuri YouTube, ariko nanone nago bikuraho ko wajya ukurikirana ibiganiro byacu, ndavuga The Choice Live ku Isibo TV buri wa kabiri, ukwa kane no kwa gatanu, ndavuga saa 11 kugeza saa moya, ndetse na Sunday Choice Live tangira saa 3 kugeza bitinze. Reka rero nufurize kugira ibihe byiza, ariko nanone mbere yo kugira ngo dukomeze ndakubwira ko ubaye ushaka amafoto meza, ama video, ama highlight y'ubukwe, ama anniversaire n'ibindi biri related no kugira ngo ukipinge memories zawe cyangwa se ibirori byawe bigende neza, wagana DD Studio. Dukorera hano mu mujyi mu nyubako yo Kwandamage, cyangwa se ukadusanga kuri Instagram, twitwa DD Studio 1, ubundi ibindi bikagenda neza, ukamenya kila kitu kabisa. Ndi kumwe n'umujene, ndi kumwe n'umwe mu ba rapper, navuga ngo nabikiragano gishya kabisa, ni new generation, new vibe, new energy, ibintu byose biri bishya. Yitwa Prince Bado. amasayo gupfa yo umbaze reka mwe introduction urimo kumaka intro kuri this is announcement. Make it complicated. This is announcement. One day to be the continent. This is announcement. This is This is announcement. This is Sinachitse nige kuko na support bravo. Nagumye nsunika sana fo. Nagumye medita game none dore biriko birakunda bro. Niba utaranyumva umenye ko nyoko yabyaye igicucu bro. None onzanye naze ubwo nutajyumva naswe arahita kwanga fo. Crack. No onzanye naze ubwo nutajyumva na papa nyine ni cap ahita ko kapi fo atavuga se ubwo nabyo mupete wanjye se ubwo afite kibazo ubwo neze gute wallahi kubereka atabari ubwo ni wangu umuntu utumva genge yawe nazeo na ngemba naravuze ngo niba utari wanyumva na like umenye ko nyoko mbese like nyine ubwo nge nabaga ndi kwivuga tu nagara kuvuga ngo like nyine waratangira uvuga ati ubu ni utaranyumva umenye ko nyoko yabyaye igicucu bro none dorenzanye nazeo like noneho wenda n'izindi mbaraga noneho nutabyumva ubwo na papa wari usigaye wenda ari kugufatiramo ukuntu arahita avuga ati ni kawe wampete wanjye hari ibintu atajya yumva wampete wanjye ni igicucu noneho burundu yo umeze gute se my guy? Meze fresh wallahi big brother, ibintu ni fresh. Ariko ejo numvise indirimbo yawe iranyica ngo naguhamagaye urangaraza mu mbeho iri kuri iramboro y'indirimbo irarenze byatari wibabara nakwatse kuza kumurangaraza, so calm down ubishaka sana kutabikwama ukuntu bushyushye sana la namtumiye nyine nabonye ndi mu rugo nge nyine nakubuze dukine irungu ryanyishe hari hakonje hari hakonje sana numvaga nshaka umwana sinari kwanga kwaza sinari kwanga kwama hari hakonje sana numvaga nshaka umwana sinari kwanga kwaza sinari kwanga kwama hari hakonje for real. Ni kuri proud yuko yaciye inyuma sheri wendaga uri proud kwa nyina niba wabiteye tu wamubuze kandi irungu ari gejya gutera wowe hari umuntu bawikunda ku buryo irungu ryamutera n'ikindi kibazo cyo mu mutwe cya danje tu umuntu bawikunda nyine kurega bavuga ati mbese irandi nimba ari kubwira shira wangitira guciye inyuma uravuga ngo uyibabara nakwatse kuza kuma we araza kandi sinari kwanga kwama ari hakonje kabisa dore se yaraje bw'umuriro like nyine wasanga mu mbeho tu wenda nyine ari hakonje tu like
yakonje numva mfite n'irungu ehe ndamubwira nyine ngo naze to Eh, undi azaguye nabwiye ngo aze walari bijya bikubaho se like ukaba ufite nka girlfriend ukumva ari nka kure kandi ukumva ari kumusabwa ugahita wahamagarira undi ariko like njye nta nubwo indirimbo nyinshi like njye nandika indirimbo zishobora kuba zivuga ku buzima bwanjye cyangwa ubuzima nzi buba muri society ari ni nyinshi nandika nyine tu like natari njye uri kwivuga tu nyira ndirimbo mba ndi kuvuga ubuzima tu bwo muri society kuba umuntu baby yaba afite umuji we bakundana akajya akunda kumukapinga kandi umuji afite nyine n'undi mu baby wamukorera ibyo ngo yamukorera tu ariko ntago mba ndi kwivuga sana tungiye mu ndirimbo ariko nyine ndi kubabaga like muri urumva n'ubuzima bwawe buri munsi tubamo big time bijya bikubaho ko baby wawe yaba ari nka kure ukumva nyine kwihangana ngo azaze n'insazi ugahita ubwira ndi baby ngeraho noneho yakubaza akavuga ati man nyine cya gihe urumva wari uri kure nyine uyuzuye excuse birakorera kuzitanga ngiye kuri njye nkanjye Bado shaman ngiye nyine kubera ko ntago njya nkunda kwisanga muri sako nyine tu yanjye n'aba baby sana tu ngiye kuri side yanjye kuko mba mbana n'abantu basanzwe tumba mbona ubuzima ubwo buzima bubaho tu mba mbubona tu ubuzima bwo kuvuga ati hayakonje sana kavuga ati man ngiye kabisa byabaye dore uradufasha ariko nagerageje kukwereka nyine ko hari ibintu nshaka ko wenda wamfasha niwaboneka kandi nari mfite andi mahitamo tu ariko abari life nyine mba mbona tu none reka tubigire like verse ibyo bintu bikwayeho like baby wakavuga ati naraguhamagaye ndakubura mpita niyambaza wenda Joskid ikumva cyangwa undi muniga wawe wabyakira gute yo kuri side yanjye kabisa ngiye bura umujene uba washoboye mfite nk'umubebi ngiye umujene kabisa akashobora kuba yavuga ati we abikurikiranye biramukundira tu yarago blaming umuji ahubwo ndamurespecting ahubwo umubebi nyine ubwo nyine tuba tugiranye ikibazo nyine tu for real uretse iyo umuniga guciye inyuma ari umuniga wawe ntabwo umugira ikibazo ahubwo ukigira ku mukobwa ni umuji ndamurespecting ndavuga ati umujene wenda hari ibyo agiye kunoza wenda wowe bitagenda fresh tu ariko nyine kuko biba bidakunda kuba niyo mpamvu uvuga ati umuntu wamurespecting ahubwo kugira ngo blaming tu kuko ntago nesikaba mwese muri bakuru tu iyo sako y'abantu batatu bari abantu bakuru ese ibyo bintu urumva byaba biri kaci ubwo urumva atari ikimenyetso cya betraying man umuniga wawe se agutengwa nagaho gutengushe n'ubuzima tu ni life nago yamutereta amuterese byo nyine urukumva hari ibintu byinshi nyine wenda yabagwisha nkawe tu no mu buzima bundi hari ibyo yabagwisha aramutse ari kumutereta ariko nyine aramutse ari sharp ku buryo hari amahirwe abonye akayafatirana wabarenze tu ese ibyo byitwa gutereta aho yagutereta no gufata time ukajya gucilinga ibyo nibyo wanga nyine bya hey bigafata icyumweru akagenda bijyamo gake gake uwo mujene yaba ari pusi kabisa nyine yakumva nyine yaba mbese no mu buzima busanzwe haba hari ibindi bintu aguhisha tu ariko umuniga umusanganye n'umwana wawe umwana yaraje kureba ugahita ujya nko mu kazi iminota 15 ugasanga byabaye umujene ahubwo aramubwira ati my boy kabisa respect ariko abarenze tu aba yakomfirimye imana bari vuba vuba ari umujura abarenze kabisa nta nubwo aba yakoze nabi uhita uvuga uti ntari nyine abari wishiye mbese ari yoshiya ikibazo kitakijya ku mubebe ukabatse wowe niba ntahari kwifata wapi ubwo urikumva nyine we urikumva nowe abari n'abandi abikorana nabo benshi bari shi bivuge ngo uwo muniga wagufashije kuvumbura uwo mukobwa yamugufashije kuko mu kantu gato yakiyuse tu ahita akwereka ishusho y'uwo muntu kumva ko umuje ahubwo niyo mpamvu muri respecting gato uwo muniga bare ahubwo niba ushoboye itwarire yitwa Prince Bado ni gute se like Prince manumva kari gikomangoma Bado ni Bado y'igiswahili Bado imeze gute ubundi Bado like habari nk'ijambo bari rifite wenda amashami menshi tu nge Bado hari Bado yo gutegereza tu yo gutegereza ubwo ni Bado urumva hari na Bado noneho like iyo ni slang urumva ariko yo ni ivuga change ira Bado ya BAO ni change ubwo ni mu kihe kirimi like nyine ni slang tu ni amaslang akunda gukoreshwa n'abari abanyajamaica tu ariko nyine ubwo urumva ni abari amaboro yabo ku buryo ujya gushaka meaning yabyo wenda wabona bifitinga n'ibyo ushaka nyine tu kumininga ukabyumva uba wise Prince ariko nyongera ngo n'amazina yawe Prince ni amazina yanjye asanzwe y'ababyeyi tu
like introduction yawe Prince Bado yibara ko yinjiye nko muziki hantu uvuga ati nangiye kumusani ni nka ryari? Njyewe kako nyine ibi igihe nagiye muri studio n'igihe nahise nkora indirimbo n'igihe yahise isohoka nyine nabikoze mu gihe kitari umwanya munini bita isohokana na video ariyo ndirimbo ya mbere nandi kumwe n'abandi baji ni indirimbo yasohotse muri 2020 mu kwa karindwi. Haya nabene ngango bita bene ngango tu urukumva niyo twahereyeho ariko nyine ngiye mbona ko wenda hari ibintu kuko nago nabyitagaho cyane tu ndabona ko hari ibintu nshobora kuba nakora harinzi ko nashobora mpita nkomerezaho tu kugeza aka kanya ndacyabikomeza. None wagiye muri studio utazi ko usanzwe uri umusani bisa nge ko nabaye umuhanzi ni ibintu bitunguranye tu ngiye niyandikiye story kuri section nigaga tu kuboro nari nsanzwe ndi umuntu nyine bigenda neza ku ishuri mbona bitangiye kugenda fo nandika imeze nkaho ndi kwibaza nyine tu nibwo bwa bene mfashe ibintu bindi mutwe nkabishira kuri paper to ndandika ndavuga atari ko bundi imeze gute. Harya lyrics zavuga ngo iki? Yakuzibuka naravugaga ngo nago nabyibuka ariko nyine yari kuko nge nize PCM ndi kuvuga ngo kuko aboro nari ndumuro class atu naje hari abantu bari basanzwe banza handi aboro nize muri tronko mibazo kuntu atsindaga fo bana birata ahubwo nge nkaya numva mfite ubwoba bw'ukuntu bazabona report yahindutse bavuga ngo pacama ngo wenda ngo pacama mbabarira ngo wineza aba PCB ngo neze n'aba MCB nyine arukuntu ngo mbere narubahaga ngo ndi guciririka nyine muri ibyo biboro tu ndigenda ndi kudekona ndi kwidekona kandi none ndi kwiga cyane no muri nuko nibuka ukuntu byagendaga ko navuga ati ndi gusoma cyane kurenza ko nasomaga bikagenda nabi nigeze muri senior 6 muri 2020 none uko wigaga cyane nibwo wari uri gutsinda kandi none igihe nabaga mu yindi myaka yabanzaga ntago byansabaga nyine kimenye nyinshi nkitsindira tu ariko aho ngaho kuko ariko byatewe nuko nari minduye ikigo tu cyangwa cyari ikigare sha nagari ikigare ko byaje guhita bihinduka ko bigahita bigenda neza cyane se ahubwo nyine nuko nago ni kunindura abarimu bikakugora nyine kumenya inyigishirize yabo nyine guhindura abarimu nago biba byoroshe tu ariko nyine byahise bigenda fresh kabisa mu gihembwe cya kabiri n'icya gatatu nari namaze kujya kuri bitazibira mu murongo ngiye nkumenya bwa mbere nagumenye kuri laboro tamuza announcement urumva announcement na Zeo ariko nsanga ufite boro yitwa Tamo Faster ya Danger. Tamo Faster yari iri kuri EP yitwa Ledge of Prince. Yari iri kuri EP yitwa Ledge of Prince. Ledge of Prince yagiye ushaka kuvuga uburakari bw'igikomangoma. Uburakari bwawe wari warakaye for real ari ukuntu nyine ngiye ibyo binabijemo urumva nabijemo mu bintu nari narateganyije numvaga ari ibintu byoroshye kwa kundi akoraga ka video wasubira ku ishuri ukabona abantu byabashituye sana ukuntu mu kigo basanzwe bagufata wenda ugasanga nyine byabaye binini numvaga nabwo nyine no mu ninasohoka nyine ariko bizahita bigenda ahubwo mbona ni ibintu bisaba kimesana biteye nishaza ryinshi nyine tu numva ndabaka niyandikire noneho boro muri ndirimbo zingahe ariko zijyanye nyine na situation nyine ngende kwiyumvamo tu yesa harya ubwo muri Ledge of Prince hariho indirimbo eshatu enye. Ledge of Prince ni indirimbo zirindwi yari mixtape yari mixtape nakunzeho Tamo Faster ivuga ngo gute Tamo Faster mbavuga ngo baby Tamo Faster ndazubikora wanga utazasanga gege yashonjika kwa njama la birababaza gutambara umwana ukazasanga la warabishwaga imyaka ari mike wafirwaga baby Tamo Faster ndazubikora wanga la utazasanga genge yashonjika kwa njama bra birababaza gutambara umwana ukazasanga warabishwaga imyaka lise bicho ambeshe kukuze undira ibiceri ndaheza kugira ngo nkumve umeshanse dukine nanjye wataha amablage ubusanzwe uridage ukunda no kuzana amablage ukunda ubuniga buguta morale naragukinye nanjye naguhawemo passe nsangura idage ubona ari miracle ikibazo wasanze the guy in the player kwabagaru gufera petit tempo coup de pite aussi hypocrite gengira kwanze nushaka uburire baby Tamo Faster ndazubikora wanga la utazasanga genge yashonjika kwa njama la birababaza gutambara umwana ukazasanga warabishwaga imyaka ari mike wafirwaga uti birababaza gutambara umwana ukazasanga yarakubeshyaga
afite kubabaza cyangwa bikubaza ariko zigufashe wenda hari abantu nyine hari abantu barizona tukavuga ati ariko buriya narayimutse tu hari abantu baba bafite nk'iyo mind akumva nyine ntabwo byakabaye nyine byarabaye tu ikintu wicuza ikintu wicuza nyine ni ikintu kiba nyine kitaragenze neza tu sinzi wenda ko wenda wowe wabwifata ariko nyine icyo nyine yo ukicuza ntabwo aba ari ikintu cya fresh nyine birababaza gukora ibintu ukazasanga barabeshywaga nyine boro nk'izo na hari nk'umujama wawe se like iyo story barayikuye nka he hari nk'abandi story ngeni society kabisa abari abaniga byabayeho kabisa umuji avuga ati ngiye nyine we bitewe nuko nabayifata yumva ari ibintu nyine bya fresh tu kuba abapeti wenda bamwemera sana urumva none akajya asanga hari n'abantu yahuye n'abatagombaga guhura nabo tu akabyicuza nyine igihe yari atangiye kujya agenda amenyera ukuri kwa buri kintu cyose tu n'ubundi urukumva birababaza gutambara nyine abari muri gang kabisa ukavuga ati noneho gutambara umwana ubwo si nko ni ibintu byo kumuhererezanya tu agaselexi no mwazanabiganiraho nka gang mukavuga ati reba ibintu twakoze kwa kundi abantu bakora agaselection bihuta agatavuga ati reba ibintu twakoze agaselection umwana utanuje imyaka ubwo rero abana baba bafite amatayi nka gutyo ukavuga ati ukagira ngo arakuze ugatuvuga ati burya aba ari ibisazi ugomba ni ibisazi ariko ndikumva uticujije ahubwo uvuze ati akwibaze ko polisi iyo mfata uba wicujije tu hari abahita bavuga ati umuntu wicujije ni umuntu utakongera gukora cya kintu yaba hari impamvu zimuturutseho cyangwa hari mbese we akaba atakongera kugikora uwo nguwo niwe nyine niko mbese nabaye nk'umuntu utekerereza uwo muntu tu ariko pre like before go dukomeza tuza no kugera kuri single wa dropins ariko iri no kuri EP uherutse gushyira hanze iriho cyangwa nindi iri kuruhande iri kuri EP vuga sque vuga so iri kuri EP kuri Trench Kid Must Reach Trench Kid Must Win for real okay like before ko tugera kuri EP ubwo abantu banakurebe bajye kuri ama audio platform n'ama YouTube bakurebe numwe mu bajene babashona byatari man harya like nawe nturi mu bantu bavukiye muri Kongo man man ngiye mfite amateka like mafite amateka na muri Kongo naho bamafite amateka ariko ngera ko navukiye muri Kongo tu ntabwo wavukiye muri Kongo like uhura gute n'abantu bo muri Kongo cause yo nyine ndi kumva nato yawe numva ifitemo akantu nyine niba atari Rubavu na akantu kubogogwe cyangwa Unyamurenge ntago kareka ngewe nyine kubera ko urukumva nge mbese urukumva hari nk'ibisekuru by'umuntu ugasanga wenda byaraturutse nk'aho hantu ariko kubera ko nawe ubu kwa kundi nyine amafamiye abakundana avuga ati ngiye kangiye kureba batatu ukaba wakubita nk'igihe runaka ukaba nyine ari ahantu washobora nyine kuba wanasubira ukahamenya urukumva ariko nyine ngende umpeti w'igisenyi tu umpeti w'igisenyi ariko big time ujya muri Kongo iyo byaga bimeze neza like man ngiye like meruka yo cyakoze ubundi najya no kwambuka tu nkavuga nagiye Goma nagiye kureba uboro nkagaruka ariko nyine meruka kuvuga igihe na video bwa nyuma kabisa ntago nongeye kuvuga ngo nasubira nk'ahantu wenda nta bafamily se ugirayo kwa kunda abantu baba baraje kubera ibiboro baba baraje nabo tu bose baraje kozi ko batajya kuvayo mani bavayo mani hari igihe biba byagenze nabi nabo bakabona ntago bashobora ntago mwe mwigeze muri campus happy ubwo iwanyu mwari kwa bakapo nyine bisa happy ntago nge naje mbere yuko bira bintu by'intambara bibato mbere kandi bimaze imyaka 30 ese urayirengera oya ubwo nyine nge intambara nabonye tu izi nyine ziba nese 2012 wari mwaravuyeyo 2012 mwe mwaravuye ngerega nagiye nko kuko nagiye nko muri 2008 ngaruka muri 2010 nibwo mwavuye ngiye nagiye muri 2008 ngaruka muri 2010 nese man like situation okay before you yino nambara turi kubona nyine byagameze gute situation yabaga imeze gute nabwo abantu babaga muri gupfa like abanyarwanda babaga bari gupfa oya ibintu ngiye urukumva nago
ntabwo bavuga ngo uvuye ahantu ngo ugiye ahantu ngo gusura abantu ngo ugafata igihe kingana gutyo ari ahantu hameze nabi tu ubwo nyine habaga hameze neza icyo gihe tu kubera ko buri kintu cyose cyabaga nta bintu by'intambara tu intambara igihe ubwo nyine hari igihe ziba zarabereye tutari twavuka hakaba hari n'izindi ntambara nyine wenda ziba zarabaye noneho twaravutse ubwo rero izo ngizo ziba zarabaye twaravutse twebwe tuba turi nk'ahangaha ntabwo twajyaho mu gihe kimeze gutyo tu urumva muri 2008 cyakoze nibwo zari zimeze nk'aho izi ntambara aho zatangiriye twebwe tukiri abapeti tu like iyo situation se kuyibamo ukayibona aho gake wenda mugahita muvayo like ntago ihora nyine ko affecta nk'iyo wumvisha hari nk'abantu muziranye bariyo like ubifata gute abantu njye nakubwiye ko kubera ibintu byabaye amafamiye menshi nyine tungo abari mu Rwanda tu naga bakiba mu bice byo muri Kongo sana tu ubwo niyo ndi kubyumva neza mwebwe muri abanyarwanda bari muri Kongo bavayo ntago muri abakongomani bari kuba mu Rwanda kuko hari ukuntu gatazi kubitandukanya kuko urumva tujya kuvuga ibintu bimwe yaba ari indi none se nkagurya kankubaze nkagurya uvuye hano nk'ubu uvuye hano kujya mu Burundi ukamara wenda nk'imyaka wenda nk'itatu wagaruka mu Rwanda uri kwitwika nta ndi umunyarwanda wabaga mu Burundi ubwo ngubwo none ngiye kuri side yanjye uko nta nubwo gerajyana n'ababyeyi nagiye nagiye kureba abasogokuru nkabandiyo ariko abasogokuru niho baba niho ubu baraje nabo baraje nyine ni kugira ngo ubitandukanye nk'iyo baguriyo uri kumva wagura umukongomani wabaga ndi umunyarwanda uriyo nagiye kureba noneho nagiye kureba ababyeyi bavuga ikinyarwanda baba muri Kongo ubwo bivuga ngo wowe ufite ibisekuru byombi ubwo hose muri Kongo no mu Rwanda nyema afite ibisekuru none se like nkaho uganira wenda n'abantu baba bariyo cyane cyangwa bafite famiye bakubwira ko ari ibintu ubona bifite icyerekezo cyo kurangira biriya bintu bya politike buriya ntago kubyivangamo kuko uba utafite n'ubushobozi ntabwo wabyivangamo ahubwo hari n'ukuntu uba utabifitiye amakuru usana nk'ibintu bya politike ibintu by'imipira ugasanga nyine wese wibera mu bundi ni isi ya music tutavuga ya music nibera mu isi ya music wenda n'ibintu bijyanye no kwiga gake ubu ntabwo uzi ko nuza makanika yapfuye nese sa makuru yazerereye ku mbuga ibyo nta muntu utabizi ibintu byose bibera ku mbuga byo ndabibona to hari akantu ari umuzi hose nko kumwumvaho base story isanzwe ngo yari afite umutwe ayoboye witwa Twirwaneho uba imineke ndi kumva bizi manje nese ibyo nawe urabasa utabizi uri umunyamakuru iyo waguri Kongo se waguri karisi barya waga ndigoma man waguri igoma igoma se wabonye ko twagiye tujya gukora inkuru nari ndiyo kabisa ariko muri Kongo naho na boro ha fresh kabisa muri Kongo na fresh man yo ari amahoro haranarenze fo hari amahoro ngo babirenze amasoko yaho ngo batabaho amasoko asubura kunje nari ndi mutoya man muri bibi kuko ko nyine ubu ngubu igomaho njya ngenda nyine nkikaraga ibintu by'amasoko ho nyine ubu ngubu man igoma se uzi ko abari ama movement kurenzana ni Kigali ni Gisenyi abari ama movement nyine ku boro to kubera abantu benshi baba bari abakongomani baba bafite ukuntu abanyarwanda bajyayo Kongomani bafite n'ukuntu bagira igikabyo cyinshi ibintu byabo byose bari kwirukanka to move yitwa Prince Bado ubu uruganda ruri kukwakira gute like iyo rirebye progress ngiye kubera ko like ngiye ndebye buri munsi indirimbo nsohoye igira ikintu insigira buri munsi indirimbo nsohoye kabisa igira ikintu insigira yaba mu buryo bwo kunkuriza imbuga zanjye yaba mu buryo bw'abantu babikurikirana yaba nanjye ndevuriwa tu buri kintu cyose nyine mbabona uko ngenda nkura niko n'abantu bagenda nyine bagenda bakomeza kunyumva tu mbabona ama feedback ko igihe nikigera cya fresh igihe cya nyacyo ibintu abantu bose bakabumva kuko mbese ibintu abantu bose nibabyumva kubera ko nyine bifite ubushobozi tu icyo gihe nicyo kizaba ari cya nyacyo kabisa abantu bazatwakira fresh kwa ubu ngubu ubona ko byakunda tu abari icyizere tu abari icyizere like urumva of course ugiye gukora nk'ibintu uba ufite nk'abayidore cyangwa se ufite abantu ureberaho
niki cyatumye uhitamo injyana ya hip hop uri kumva nuko nabonye washobora no gukora rap singing urumva ni bande bayidore nka batanu kabisa wavuga ati yo man bano baniga batanu nibo bayidore banje njye buriya musore sinakubwiye kuko njye buriya nakunze nakuze nikinira ibintu by'umupira tu none hari ukuntu umupeti iyo yikundira umupira badakurikirana ibindi bintu sana tu ku buryo njye igihe nabaye nk'umuntu ugiye kwandika ibintu by'indirimbo nari ndi kwiyandikira nyine ibintu biri kumbaho tu kwiyandikira utuboro ahubwo abanyeshuri nibo bahise babizamura babigira ibintu by'indirimbo tu ubwo noneho njyewe igihe natangiye kuvuga ngo mbigiyemo nibwo natangiye kuvuga ngo ndi kumva abahanzi okay umara kubyumva noneho ni bande baraperi bumva kavuga tukabati yo njyewe impamvu nahisemo kwanza kurapa sana kurenza nuko nakora indirimbo zo kuririmba nuko mba numva nka message banshaka gutanga tu mba numva yakumvikana fresh nayitanze muri buriya buryo ariko abantu nyine mba mvuga wenda nk'abantu baba bameze fresh umuntu abavuga ati n'abantu bameze neza umuntu yakwigiraho nk'ibintu runaka nka ba Centrosi urumva na ba Centrosi kabisa Centrosi n'umuntu akwigiraho ibintu byinshi nawe ni umuntu baravuye hasi akavuga ati reka agashiramo imbaraga ba Black Sherif nyine nubwo nabo buri wese nubwo ataba uko mbese njye nakwigira ku muntu yaba ari umuraperi cyangwa yaba ari nakwiga inzira nyine navuga ati ikintu cyangirira akamaro just ariko nyine nta bayidore se bahari ubona lakabisa uvuga ati yo baba raperi se buri wese like kwako buri wese aba afite ukuntu akora ibintu bye kandi wenda akaba nta muraperi wenda wavuga ngo ari ku nzozi z'uko nyine nawe mbese ari ku nzozi like sibwo yageze ku nzozi wowe wenda uba ufite mpamvu nk'umuntu wavuze wenda nka Senchi nuko nyine Senchi aba avuga ati uvuga ati kabisa nanjye mu bintu njya ndotanya avuga ati biramutse birabaye naba ndi kwegera inzozi ubwo rero umuntu ureberaho ni umuntu nyine wakugeza ku rwego wowe umeze nkaho urota tu ubwo ni uwuhe mu Rwanda kabisa wenda umuntu ukora imiziki mu buryo nyine nawe no gufotora image y'ibintu byazamubaho tu like wako ni nka Kivumbi umwe mu beza kabisa nka Kivumbi nyine uvuga ati this nigga nawe ya printing inzozi ujya ubona wowe tu yitwa Prince Bado afite EP yitwa Trench Kid Must Win ubwo ni umwana wo muri Trench ubwo Trench ariko manumva ari nk'umwana wo muri struggle umwana nyine tu muri urkumva sibwo nakubwira nka gutera umwana barakuze nyine bigoye tu umwana wo mu bigoye umwana wo mu bibazo umwana byagoye tu kugira ngo akurete umwana uravuga ati uwo mwana agomba gutsinda bitewe wenda ni uko akora bitewe n'ibyo ababona nyine yemerewe nawe bitewe mbese like akumva nyine agomba gutsinda tu hariho indirimbo zingahe hari indirimbo 5 zitwa iya mbere ni Vugaswe iya kabiri ni Vugaswe ifite na video dufite iya kabiri ni Reason iya gatatu ni Mumbeho iya kane ni Trench Kid iya gatanu ni Where Are You mereza verse kuri Reason no kuri Vugaswe tunayikomozeho Listen, mfite impamvu zituma naryama buri mwanya mba mpiga amafaranga iyo nkerereje mpita nkwanga kigihe ngifata nk'amafaranga hari ibyo ngerageza bikanga gusa ntago binkanga mpita nsaba Imana icyama mama akazambona naka niyo bitaba uyu mwaka bigakunda mu utaha gusa mbifitiye icyaka ntabwo ujya unyima icyo nshaka imfura na se biba bingana niyo mpamvu ujya ubona mpangana mfite byinshi hazaza nzasabwa nta mwanya mba ngomba gutakaza aba byose bateza amaso mbaye imbwa baba bari mu byago naje ndi mfura mu muryango yapfuye nsigarana inshingano sinya ndirimba life mimbano mfite amateka avamo ibihangano nawe nizirikaho kandi nzaguma nihagazeho brave umujinya arapana afite aho nkura niba uri fake twirinde guhuza mfite abajizi baguheza umwuka twaguheza umwuka nuza ndakaza utazicuza man umujinya arapana afite aho nkura niba uri fake twirinde guhuza mfite abajizi baguheza umwuka twaguheza umwuka nuza ndakaza utazicuza man
Ra. uti navutse ndi imfura papa apfuye nsigarana inshingano. For real. Ni true story. That iyo ngiyo ni inkuru mama. Iyi ni true story. For real. Oh, sorry man. For. Uri imfura mu muryango Ndi imfura ndi umwana mukuru mu rugo Vie kabisa. yakomeje ryari? 2K12. 2K2. 2K12. 2K20. 12. 12. Oh, Mm. 2011. 2012. 2012 I mean. Oh, ubwo wari ufite wagize inshingano ukiri muto man. Oyamva. So wari ufite nk'imyaka 10 se? Urumva si cyo gihe oya like kugenda ukura niko nibikure wabazwa ibyo udafite se cyangwa wabazwa ibyo udashoboye. No like ni spirit tu. Ni spirit yo kuvuga ati nubundi ninjye mukuru kandi imfura na se babingana. Ubwo aho papa atari gomba kuhaba. Ore aravuga ati njye nafatanya n'umumere tukabyubaka tu. Yo, I hope ko uzakora ibintu bya danger kandi navuga ko papa ari proud yawe man. Ari proud yawe kabisa, uri muri progress. I hope ko ibintu bizagenda fresh. Vuga swe. Vuga skwe. Vuga skwe. Let's go. Skwe. Vuga skwe. La, oya mama ntuzajye mu kivo nzabikora nza guhindurira indyo. Nushaka uzajye ku kiryo. Ubabara ajye mu kivo. Mfite ubuzima navuga mwicyo mukora no kumbona gutya. Vasi va ku mutima nizeye ko zahindura ubuzima. Mu nzozi mbibona biba. Ndi guseka abanyisimbwa. Mu nzozi mbibona biba. Mfite keshi tabarika. Mu nzozi mbibona biba. Ndi guseka abanyisimbwa. Mu nzozi mbibona biba. Mfite keshi tabarika skwe. Vuga skwe. Skwe. Vuga skwe maze mbatware game bazime mbereke neza uburyo ndisa shame bwira amakenga ndivishira skwe. Vuga skwe. Skwe. Vuga skwe. Skwe. Uti mama ntuzajye mu Kivu? Nzabikora nzaguhindurira indyo. Nushaka uzirye ahubwo bizababaza bari uzajya mu Kivu. Cyakoze wallahi iyo lyrics irandize kabisa. Uti ngenze ubwo ni wawe ati we Mary ntuziyahure ntuzacika intege. Nukabona ubuzima like buri kugenda butari kugenda uko bishaka ngo ufate umwanzuro wa fo. Dufite gahunda iyo ngiye iyo ndi kuvuga mba ndi kuvugira n'aba brother banjye dufite gahunda avuga dufite gahunda tuyo kuguhindurira life. For real. Ahubwo umuntu bizababaza ari we zagira gute? Uzabona bikubereye akababara ahubwo we azajya mu Kivu. Ari uzajya mu Kivu. Yitwa Bado Prince Bado. Uri umuhanga man, uri umuhanga. I hope ko abantu bazagenda babyumva. Muri iyo lyrics wandika muvugamo ngo makenga whatever. Agari makenga. Ndavuga ngo vuga skwe maze mbatware game bazime mbereke neza uburyo ndisa shemu ngira amakenga ndivijira skwe. Ugira amakenga no ngo uritwararika. Mbese like ndivijira wundi bivuga umuntu wibaza kuri buri kintu. Skwe se ni icyo wavuga? Skwe ni nko kurahiza umuntu kuvuga ati ibyo bintu ushaka kubiza umuntu akiri nk'umupeti. Abapeti babiri bagiye nko kurwana umupeti umwe agatinya bose bagatinya gukubita rukavuga atagira ubesha avuge skwe wenda umwe akabwira undi ngo ngavuga skwe. Ati nganda niwo mpamvu nshimye ibeshye ngo kuvuga ngo ibeshye. Kuko unangira mvuga ngo nge ni nakasi nzahita nzima Bado sinyurwa vuba sinashatse kugafata vuba ngo nazazima vuba dore ibyo nifuje biri kuba imibare irakura kandi ndacyana batamo nk'inkuba nago nazima vuba iyo nsohoye song ndabahabya nawe tunganya ubwenge ntiwabipede ngo tunganya ubwenge abasweni barye bari menge kubazimya dore mbikoze ubwende uyu mwaka udashoboye agende cyangwa nkomeze munyeha birebe bravo murarye muri menge skwe. Vuga skwe. Ibeshye. Yeah. That's up. Prince. Platform zawe zitwa gute abantu bagiho bagufollow? Imbuga zose zicuruza umuziki ni Prince Bado, imbuga nkoranyambaga zose Instagram, TikTok, ahantu hose ni Prince Bado. Prince Bado ni bana na da na o ebyiri. Na o ebyiri kabisa. Prince Bado. Wakoze cyane my guy. Wakoze cyane kandi keep pushing kabisa you know ibona uzabikora cyane. Trace live ni mu rugo anytime kabisa when you drop call me urabizi ni kwita nkora live ibintu ni fresh kabisa abantu bagenda bakurikirana Trench Kid Mastwin barena video yavuga skwe ibintu byose ni neza baraza kubikunda baraduha feedback turabibona muri comment. The Choice Live.